Ukimara guhekenya iyi serire ukayirandura, nta bintu wabonye mu nzu? Nta kintu nabonye pe. Ko mbonye si wajagajaze hose, ni nabisize byicaye ku buriri yewe. Mbese ni ibiki? Ibintu by'inzobese kumana koko, ubu nzabigenze gute? Kanarabivuze iryo muzandengera mwabana mwe, mwabana mwe. Nje nta kintu nigeze mbona. Ariko ubundi abadayimoni baguteye bo kundandura iserire ni bande, ko ariyo nyirabayazana y'ibi bintu? Ubu ukimara kuyikuramo ntawe wabonye wenda bisohotse ngo bikunyureho? Nje nta kintu nigeze mbona. Ntabyo wigeze ubona bisohotse ngo bikunyureho bitashe? Mbese ni ibiki? Ni ibintu by'inzobe wakintuwe. Nje nta kintu nigeze mbona. Oh. Ubwiza na byari bifite, nta byari ibyo gupfundagirwa mu ntarure, wenda niho wari urayoberwa. Ndetse wamaze kurukingura uja he? Si wagumye aha? Hari aho watirimukiye wowe karindagira we, ku buryo byaba byasohotse wenda ntubibone? Nje nta kintu nigeze mbona ariko. Kumana koko, ubusa ubu none ubu navuga ngo iyi nzu nzamenya ndaza ndahisha hehe koko ikintu cyanjye?